baho neza kandi mu buzima wifuza, nibyo nifuza ko byakubaho. Nizere ko umeze neza aho uri hose hatandukanye. Twagarutse muri wa mwanya tubasobanuramo amazina. Uyu munsi umukunzi wacu yadusabye izina Abdul. Abdul ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikomoka mu rurimi rw'Icyarabu, risobanura umugaragu, umugaragu w'Imana, umugaragu w'igihangange. Abdul ni izina rifite inyandiko zitandukanye zishobora guhamagarwa bitandukanye, ariko byose ni Abdul. Gusa ushobora guhamagara Abdara, Abder, Abdir, Abdur, Abdur, Abdur. Ibyo byose bisobanura izina Abdul. Abdul ni umuntu ushabutse, ugaragara ahantu hose, akamenya kwimenyekanisha no gusabana n'abandi. Akunda kwita ku myambarire, abashaka ko abantu bamubona mu isura nziza kandi nk'umuntu ugaragara neza, kandi akabasigira ikintu bazajya bamwibukiraho. Abazwiho gukoresha amafaranga menshi yiyambika, n'iyo abandi babifata nko kuyatakaza, waba yumva ari ishema kuri we. Akunda gutungurana, agakora udushya, nubwo rimwe na rimwe hari ubwo aba yifitiye icyizere. Azi gukora agashakisha amafaranga, kandi azi kwihangana mu bibazo. Uko byaba bimeze kose cyangwa bimugoye kose, abisohokamo neza. Nubwo aba ari umuntu wirukanka mu bintu byose, ibyo nibituma adashyira umutima ku bimufitiye inyungu kurenza ibindi. Akunda kuganira, kugendana n'abandi no kuba hafi y'inshuti ze zinkora mutima. Abashaka gukorera hamwe n'abandi, ntabwo akunda ubuzima bwo kuba nyamwigendaho. Azi kugira abantu inama no kubahumuriza, kuko yisanisha nabo bagahinduka inshuti zikomeye no mu bibazo. Akunze gukora ubucuruzi, kuba umuyobozi w'ibirori cyangwa se umushyushyarugamba, mbese akazi kamuhuza n'abantu benshi bakamenyana. Akunda gutembera no gukora ingendo, ibyo biba mu bintu bimushimisha. Mu rukundo atinda gufata icyemezo, usanga asa nk'aho aba atiyizeye ko azakigumaho, ariko nubwo bitinda iyo akunze abakunze. Gusa rimwe na rimwe ashobora gutandukana n'umukunzi we, kabone niyo mwaba mwaranabanye. Iyo bibaye ngombwa muratandukana, akaba yagusiga agashaka undi, kuko aba yumva ataba wenyine, kandi aba yumva nimba ikosa ribaye n'ubutaha warigwamo ukamubabaza. Niyo mpamvu yibagirwa vuba muri we. Iyo ari umwana aba ari nkubaganye, bigatuma adafite umwarimu umwitaho ntacyo yazageraho cyangwa ngo asarure. Bisaba ngo abe hari umuntu umuri hafi ajya amugira inama, amwereka inzira y'ubuzima. Ariyumva kandi akurura yishyira, kabone ko ashobora kukurwanya ngo atere imbere. Iyo mukora imirimo imwe, aba ashaka ko buri wese yagendera ku mategeko ye. Akunda kubana n'abantu batandukanye, akanigaragaza kumva bamumenye, kandi azi kwishyuza iyo hari icyo wamwemereye cyangwa umurimo, aruhuka ari uko akibonye. Mu buzima bwe yumva yamenyekana, akabazwe n'abantu benshi kandi bamufata nk'umuntu ushoboye. Nishimiye gukomeza kubana namwe. Nimba utarakora subscribe, manuka hepfo urebe ahantu handitse subscribe, hakande ukande ku kantu kameze nk'akazogera, ujye ubona inkuru byoroshye, kandi urabudufashije. Kora share, like, urabuduhaye inkunga ikomeye. Ushobora no kujya ahandikwa ibitekerezo, ukandika amazina wifuza ko tugusobanurira, yaba wowe ubwawe ndetse n'uwo muri mu rukundo. Imana ikomeze ibarinde kuba yemera. Reka tuzasubira ubutaha, mukomeze kugira ibihe byiza. Nitwa Mucuti Jacques, nyita Insashe cyangwa Papa Buzima. Ndabakunda cyane.